Kardinali Fredore Ambongo Mbesungu yanagarutse ku murongo wa Kiliziya Gatolika ku mugabane wa Afrika ifite mu bibazo bikigaragara hirya no hino kuri uyu mugabane. Mu magambo ye, Kiliziya ifite ubutumwa bw'iteka bwa gihanuzi. Le rôle de l'Église est essentiellement prophétique, c'est-à-dire l'Église analyse la situation, l'Église n'est pas au pouvoir. Il n'appartient pas à l'Église de résoudre des problèmes politiques. Ihuriro Shyamu Symposium de Conférence Épiscopale d'Afrique et de Madagascar ashinzwe ku mugaragaro mu mwaka w'1969 rishingirwa i Kampala muri Uganda. Ibyahuriranye n'uruzinduko rwa Mutagatifu Papa Yohani wa gatandatu, icyicaro cyayo kikaba kiri yakara muri Ghana. Maurice Bisengimana, Patrice TV, ikiga Maurice yarakoze cyane. Turacyari mu makuru havugwa hano mu Rwanda. Komisiyo y'ubutabera n'amahoro ivuga ko ukurusha umugore abakurusha urugo rwiza, bityo ko hakwiye kubaho kubahana hagati y'abashakanye kugira ngo birinde ihohoterwa rishingiye ku gitsina. N'ibyagarutsweho mu nama nyunguranabitekerezo igamije kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, hagamijwe umuryango utekanye. Beatrice Uwera arakomeza. Ni inama nyunguranabitekerezo yateguwe ku bufatanye AMI na Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro, yateranye kuri uyu wa 26 Gushyingo 2024. Yitabiriwe n'abihaye Imana, abanyamakuru bo mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse n'abo mu nzego bwite za Leta. Ku nsanganyamatsiko igira iti "Duharanire umuryango uzira ihohoterwa". Bamwe mu banyamakuru bitabiriye inama baganiriye na Patrice TV bagaragaje uburyo bagiye guhindura imikorere yabo mu gukora inkuru zigamije gukumira ihohoterwa rishingiye ku gitsina by'umwihariko mu muryango. N'abanyamakuru bigiye kutwungura byinshi, cyane ko buri hari abantu bajya bakora inkuru bakazikora mu buryo butari bwo, ugasanga iyo nkuru akoze aho kugira ngo yubake wa muryango ahubwo irawusenye. Rero kuba tuhawe aya mahugurwa cyangwa se ibyavuye muri nama nyunguranabitekerezo bizadufasha kunoza no gukora neza umwuga wacu wa buri munsi, tunagira uruhare mu gukumira ihohoterwa rikorerwa mu muryango. Nta mpamvu yo guhishira ikibi, yaba ari wowe wagira ihohotera cyangwa ihohoterwa, yaba ari umuturanyi wawe, utinyuka utera intambwe ujye mu nzego zibishinzwe. Igihugu cyagerageje gushyiraho inzego zitandukanye kugira ngo uwahohoterwaga arenganurwe. Padiri Valens Niragire wo muri Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro yagarutse ku mpamvu y'inama nyunguranabitekerezo. Urakoze, nibyo koko turi muri mu minsi 16 yo y'ubukangurambaga ku kurwanya ihohoterwa rikorerwa umugore. Iyo minsi 16 yashyizweho n'umuryango w'abibumbye igamije nyine gukangurira abantu bose b'ingeri zitandukanye kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane. Tukumva rero nka Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro ndetse na Kiliziya muri rusange, ahantu hose hari ihohoterwa, ahantu hose hari ubutsikamirwe turahareba. Abasore, abagabo, nyabona babirinde guhohotera umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa niwe uzavamo umutegarugori w'ejo, niwe mugore w'ejo. Kandi tuzi ko mu kirango tuvuga ngo ukurusha umugore akurusha urugo. Iyi nama ije nyuma yuko uko imyaka igenda yiyongera umubare w'abakobwa babyara inda zitateguwe ukomeje kwiyongera, nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza. Kuko kuva mu mwaka w'2016 ababyaye inda zitateguwe bari 12,849, 2017 bari 12,334, muri 2018 bari 19,832, mu 2019 bari 23,628, mu gihe 2020 bari 19,071, muri 2021 bari 23,534. Mwaka w'2022 bari 33,423, naho mu mwaka w'2023 aho ubushakashatsi buheruka gukorwa
byari 21469. Uwera Beatrice, Pacis TV, I Kigali. Beatrice arakoze cyane. Naho mu gihe hari abasigaye bitwaza imbuga nkoranyambaga mu bikorwa byo guhohotera abandi urwego rw'igihugu.